Ni single. Nta mpeta afite. Sibyo, naza. Nanjye karya siwe, ndabizi, nta mpeta afite. Uyu turategana. Noneho reka nkwereke. Yego. Mutegana. Yego. Wari umuteze. Yego. Yewe, nta gahunda mfite, ihangane tubanze tubiganire. Tuza kubiganiraho, nta kibazo. Urakoze kumbwije pasi makuru. Yewe, bakaraba gatata izuba. Humura, humura. Umugisha. Nawe. Cash urazifite? Cash ndazifite, ndacuruza. Reka nza nzane fake, ariko ntunzanire imikino. Ucuruza iki? Nge ncuruza ku katafari kanjye bayita. Ucuruza akabuno? Ntabwo ari akabuno, basigaye baki yeje domo bebe, dore cya kiganza. Ngwino. Ese abagabo bose ushaka kubaza? Fake yanjye banyweye mungurire fake. Ntabwo. Fake. Nangahe nyine we? Vuga umuntu ayitse. Fake ni 500. Fake ni 500. None se bagufata ko ari fake imyotsi? Mwana, ntabwo byakunda. Mva nkubwire, nimba ari nuzu ushaka umuntu aranayishyura, ariko reka ko umurekure, yakuri umugabo wanjye gera. Alo. Birakubabaje, agafege kawe baragatwaye. Fake yawe turayikora. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Tuje nkwifurize ibihe byiza aho wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Nawe utarayikora, ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Ntabwo ndi butinde hano hantu, hari ibintu mbonye, hari n'ibyo numvishe. Barampamagaye, ihute uve muri kamera. Barampamagaye ati tebuka rwose, hano byakomeye. Hariya imbere rero hari uruvunganzoka rw'abantu, sinzi ngo bigenze bite, barampuruje. Ngwino tugende tubanze tumenye ibyo ari byo mbere y'ibindi byose. Njyewe ndahisha kamera, ndahisha na mikoro. Mba ukagira Imana mwe, ntabwo byoroshye, ngira ngo sinzi bitaza kuba ari imirwano. Tebuka mwana. Njye niba ndacana ruguru hari ubwoba. Shaka kamerama, kamerama, tuba dufite akazi kenshi. Ndagaswe ni matsiko, ndagaswe ntabitekereje. Kamerama, yabaye ahantu uhishe kamera. My God. Izina ryawe, kamerama, shyira. Nka da Matsiko. Nyina nimugende, nyina namuporopoje. Haba we. Bari gufata filime. Izina rya Yesu, izina rya Yesu. Bagiyemo kare. Waretse wankunze. Oya mpamvu nkaguha k'inyuma se ni makeya, nakatuye ni makeya. Ukamuha ak'inyuma? Urambaza iki? Urashaka kumuha Iyo ak'inyuma? nkamuhaye birakureba wowe madamu Samake tumbafunyagara. Nabazaga. Wabazaga ushaka kugura? Uri kwigurisha. None yego rata mbaza bebe. Haba we. Kurika kandi umugore arasaka masoza n'amazi kubita kubita. Wandangiye ikigabo ngo namubwire, wandangiye ikigabo ratumasho. Uzi ikintu rwose bakita kizigenza mu kazi hano kwa Nukanyagwe, bakita nikubwira se fora ninde? Hano hari ibigabo bitatu, bine, bitanu biri kugufata interview. Uzi icyo nagwitiramo? Kiri mu kazi kose buri kanya cyajya kigwa iposha nk'uko ubyumva, bakita zafuri. Wanchukura kwabo wakikinga wana. Ndebe. Haba we. Ibisore by'iki gihe numva agenda nzanabona n'abandi uko gasaguza, nzabona n'abandi badafite n'inyinya n'iyo ufite wabiciwe. Umva ntagende afite n'inyinya nari nanakunze he. Ufite inyinya wari wakunze? Yego nari nakunze iriya nyinya ye, none karanya. Yego. Fata metere Rukara. Metere Rukara n'uwunkunda. Hello, muratwibuka kuri ka Kuri ka umugore arasaka mazaza n'amazi. Birasegera ko tuzunguza turebe. Ese utwo twenda tugurira he mwana? Kubita kuri ka ayiwe Nakunda nugurira aho mbonye aho nshaka. Hello. None se wancamba se sha ninjoro nagiye gutega sha cya kigabo cyandiye icyunje cyankubise. Cyabizimana se. Cyabizimana uzi ibintu cyankoreye nijoro. Naguze nanjye cyari cyo cyase kingi ati ngo Shadia ngo ko bahuye ngo yagusanganye n'undi. Yego. Agahinda kahita kamwica cyane. Umva nkubyere, uyu munsi ndashaka ko tuza kujya gutegera ruguru iri Nyamirambo. Umenye ko Hi table. ku saa 9 barafunze ntabwo tukibona amafaranga. Hello, okay. None. Turajya muri high table. High table. High table buriya habamo abagabo. Kuko amibeke barayifunze ubu turajya high table. Ikibazo. Umva nyine ikibazo barimo kunyanga ngo mfite ubwanwa, none se mbigenze ute? Babwiye ngo wa Miss Hene. Miss Hene? Hello. Miss Hene. Yego baranzi se bonde. Babyandika babisoma. Babyandika gute ni mu Cyongereza mu Gifaransa? Miss Hebe. Miss Miss Heme. MS. Basa tujye kwiga amafaranga amasaha. Hello, niko bameze. Tujye kwigira amafaranga. Twagiye Shangi. Iye urankunda. Yego. Gakeya ngakira nkwera kabo bantu. Fata karamu. Fata karamu. Fata karamu. Yego. Nyine kandi ari igikombe. Izuba wamuhaye igitabo mutima wawe. Yego. Oya gucamo biracamo kubera Imana Ni singa. Nta mpeta afite. Sibyo naza. Nanjye Ndabizi nta mpeta afite. Uyu turategana. Noneho reka nkwereke. Yego. Simutegana wari umuteze. Yewe nta gahunda mfite. Ihangane tubanze Tuze kubiganiraho, nta kibazo. Urakoze kumbwije pasi magurutse. Yewe bakaraba gatatamo izuba. Humura, humura. Umugisha. Nawe. Mama reka nkubaze ikibazo. Uzatunguranye. Reka mbaze uyu ndakubaza ko uyu we nari nsanzwe muzi. Umeze ute mwana? Yego. Ibintu byose wakoraga hari hariho kamera. Ibiki? Hariho kamera iri hehe? None se nabanje njyenyine gutyo? Mana, mva mbumbare munkureho kamera, ntabwo nshaka umuntu mfata. Munkureho iri he? Nyereka hano kamera. Ubu inaha. Ndetse ahangaha aho ndi birakureba. Nabazaga. None iki ni igice wanonse? Mu mudugudu wa Nyamateke ariko. Nkuraho iyo mikoro. Ushaka kunkubita se? Mbabarira, urabizi. Bahita nkuraho iyo Nayizimije, mikoro. nayizimije. Yazimye. Ngareka nkubaze. Iki kamera nyerekana uki. Ngareka nkubaze. Yego. Oya, mbere yo kumbaza banza kuraho iyo kamera, ntabwo nshaka kumfotora, sibyo? Ntabwo nyankunda umuntu umfotora, muba mushaka kujya kuncuruza ku nkoranyambaga bebe, ntabwo mbishaka, sibyo? None urifuza icyo ushaka aho umva kunshagara Nkaho namwe. ibintu byishimiye. Umva nkubwire, ibyo biranshimishe kandi birananejeje, sibyo? Kuko njyewe ni umusore mwiza, igikobwa cyiza Imana yasize ubuto n'ibirungo bebe, sibyo? Ubuto n'ibirungo. Yego, uje kugura? Oya, ahubwo njye ibintu nabonaga Urashaka? biteye amatsiko. Biteye nanjye nitwa Matsiko Keza. None ibintu nabonaga bihuye n'izina ryawe. Yego, none ushaka iki nkukarage? Ese izina rya Yesu mvana ahubwo bubuna. Ushaka iki? Ntacyo. Nyine vuga nimba uje kugura tuguhe. Yego. Hano twebwe turagurisha, ntabwo tuba dushaka. Ubu nkusanze ku Hello? iseta. Akayaga, hari umwana muto bakakanya, hari n'umukecuru. Yego, hita. Ni bibiri. Umwana muto ni uwe? Nguyu. Ubu uyu ni umwana muto. Yego. Bamwita Bebeza Kashi kuko azi ku Azi gukora iki? Kuri ka. Ubu mwese muri ku ntuzi imwe. Maze azana amazi kubita kubita Tujyane. Kadiki kawe gatangiye. Kani. Digi yawe yari itangiye. Gitangiye kugira gutya. Digi yawe yari itangiye Guhagurukiye. Yego, usa. Yego. Yashyukwe. Yego. Akoma. Abagabo b'iki gihe muri ibiraya. Yego. Zikuri ikiraya aka kanya urademaye. Oya da. Murabesha. Kubera wowe. Ah, ba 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 ba. I know. Don't touch. Ngo reka reka nigendere. Igendere. Vana ibi bikamera. Ibi bintu se mumaze igihe kingana gute mubirimo? Wowe n'uyu mukoboyi Ibintu wawe. rero nkubwiza ukuri. Muri iyi karitsiye ubu ni ku iseta yanyu. Wambaye ku ifegi. Ubu turi ku iseta, ni ukuvuga ngo ni njye watangiye akazi mbere y'igihe. Ako kazi naragatangiye rero. Ibyo nabyo mukoraho se? None se iri joro N'umusangirangendo. iri joro wabiryamamo gute utidoroze? Ntabwo bibaho. Ni ukuvuga Ni uko nguko wabaye mwana. Birakureba. Yego. Ni ukuvuga ngo aka kazi rero Wise kutamutambagiza nawe. yaje atembera. Na we Nanjye katagusomye. mpita mubona mu rubyiruko. Uramwakira nyine. Kandi ari njye de Cruz wa byose. Yego. Ni we chef wa quartier. Yego. Chef des zones. Abinjira n'abasohoka ni njyewe ubasoresha. Papa. Weshe, weshe. Ese yanjye ko nyiguhaye bakaba bayinyweye, ngaho mungurire ifege. Ifege yanjye banyweye, mungurire ifege. Ntabwo ifege. Angahe nyine wevuga umuntu ayishyura? Ifege ni 500. Ifege ni 500. None se bagufata ko ifege imyotsi? Mwana, ntabwo byakunda. Mva nkubwire, nimba ari nuzu ushaka umuntu aranayishyura, ariko reka ko umurekure yakuri umugabo wanjye ngera. Allo. Birakubabaje. Agafege kawe baragatwaye. Ifege yawe Kora mu ikofa aho ngaho. Arayifite se? Bihuriremo kuri ka kandi bihuriremo. Ndabona nagenze, ndabona mw'abantu mwe ntabwo biba byoroshye. Irengeje ni igiki cyenda n'agakino. Uracomotse niko Matsiko. Niko tubanze nayiriho njye nayikuyeho reka ahubwo nkwibarize. Niko Deko, reka nkwibarize. Nkuriho kamera nyine. Nayo iriho nayikuyeho. Please, ndakwiyamya Setunda, Setunda mva imbere. Urabona mikoro Mva yawe? imbere nyine. Nase ugiye guharira nanjye? Ndakwiyamya mva imbere. Nyine reka nkubaze. Mva mu maso. Navuyemo. Mva mu maso. Navuyemo kabyara. Utazakubitwa n'umugabo. Kameramani sinzi nawe yagiye. Kameramani nawe uhaye None se mwana. urambaza iki? Ese turi inshuti? Ntabwo ndi inshuti nawe. Uri inshuti nawe. Yibwire bene wanyu cyangwa Umaze gutama agafege none nawe ugukira. Iyo nkanyweye, nimba nkanyweye nawe uzaze unywa kawa. Hari ikintu umaze. Biriya bintu wabiretse matsi. Babarira ubyihore biriya bintu. Uzana udufege twangaye. Twangaye ratuyegora. Ushaka twangaye. Genda unzane. Ugiye kongera kumutama se? Genda uzane udufege twinyweye. Ikibazo iki giceri ntabwo bari bukemere mwana. Kandi ari gishyashya. Zana inoti aho ngaho. Inote zirahari bebe. Zirahari? Ni nijoro ndagukarangira Oya, kinyuma. pana nijoro None none. ushaka nguhe nonaha? Oya, pana none. We ufite inoti? Yego. Inoti Kashi urazifite? Kashi ndazifite, ndacuruza. Reka nze mwana. nzane indi fege. Ariko ntuzanire imikino. Ucuruza iki? Nge ncuruza ku katafari kanjye. Bayita. Ucuruza akabuno. Ntabwo ari akabuno. Basigaye baki yeje de mu bebe. Dore cya kiganza. Ese abagabo bose ushaka Niko mutanga inzira. Abagabo bose ushaka kubazungurukamo mwana. Mwajyaga dutingana uyu muhungu Jado. Jado ni Twaranabanye. Jado nyibwirira. Twabanaga, vugisha ukuri. Mwarabanaga? Twarabanaga, nicyo cyanamviyoye bwa mbere na mbere. Nicyo cyagusugiye? Nicyo cyansugiye. Wari umugabo n'indi wari umugore n'indi? Nyine nari ndi umugore. Jado akujya inyuma. Oya. Bagufunguye ryari? Nari ukufunze. We yazize iki? Cyagiye kwiba barakifata. None baragifunguye. Ase uracyarongora nka mbere? Dore hari umuntu uri kuguhamagara. Ninde nshaka? Oh, mo bebe. Mutange inzira abantu binyurire. Baba we. Mumbare nigende. Wigendere nta kibazo. Niba ari ibintu wafashe. Ubisibe sibyo? Oya ntacyo nafashe. Humura ntacyo nafashe. Wanguriye ikiraha. Ushaka ikiraha? Wanguriye ikiraha. Ushaka ikiraha? Gifate. Wino twinyweraga. Ari agafege n'ikirahure emereye. Ari agafege n'ikirahure emereye. Byose ndavanga. Amaye. Ibisambo biracyaboma akanjye nyine nose ninjye. Neza simubana muri karitsiye. Muraziranye. Ana atari kugutambaza n'agafege. Baba we. Eka nkwishyurire ibiraha byawe wigenderera. Byose ni amabanga ndagasa. Bose uratugurira n'inzoga dore. Ndabagurira n'inzoga? Njyewe ngurira uwunsabye. Vuba vuba. Muri kwihata amafi. Ngarurira rata muhu. Ndabireba nta kibazo. Ntawe ubikoraho. None se mwana. Ibi bintu urabona uzabyigira kugeza ryari? Babarira umbwire. Nyine umva nkubwire sibyo? Ubu nibyo wahisemo gukora. Njye ibi bintu ndabikunda cyane sibyo? Kandi nanabiferinga sibyo? Ntabwo nabireka kugira ngo mbireke napfa basi nkava kuri isi y'abazima. Yego yego. Sibyo? Kumbwira ngo matsiko ngo reka iki Imana iyo mbwira kubivamo sibyo? Uko ubunyongerera kubijyamo bebe ahubwo wakambwiye ngo bijyemo. Numbya kubijyamo ndabivamo. Ninkubwira kubijyamo urabivamo. Yego. None umbwira ngo bijyemo. Ndabyanze nagira ngo nkurebe. Fatanyake. Muri no kutwanduriza ahantu hacu. Ibyo rindi bihataye. Ahubwo munyereke muca y'isuku. Si bibiri bariye se? None se ngaruriye make. Ni 100. Ndagikindi none ndagikindi. Amaye. Sha ibi bintu ntago byoroshye. Nkwibariza akabazo mwana. Ni nta mubyeyi uri hano ngo mubaze. Reka nkubaze mama. Ese ko muri guhunga mwirukanka? Ntago byoroshye. Nashaka kubabaza nk'ababyeyi nawe udukurikiye wenda ni ikibazo kuri wowe. Uyu abaye ari umwana wawe byagenda bite? Yakwishima yazaza arararya neza umuceri. Nka nyoko arararya umuceri. Nose atajya si yapfushije se? Yarapfushije, yaragendesheje. Yararumbeje. Uba wagenje ute? Uba wagendesheje. Ubu ubyaye nk'umuhungu akaba nk'uyu nguyu. Ikintu ki? Ni agahinda. Ni agahinda. Wakwirirwa urira mpaka. Ni izihe nama wagira nk'abantu nk'aba ngaba? Ese Segikubo. Segikubo. Ni izihe nama wagira abantu nk'aba ngaba bishora mwa bino bintu? Kumugira inama biragoye. Biragoye. No kumuhindura ubu biragoye. Biragoye pe. Kayoka yaramagiwe, bamusanze ku kadege ukamuzamura koko. Inde? Mbaze muhindure uruziga. Wabyumva? Mutange inzira ntabwo byoroshye. Avuze ngo iki? Guhindura, kukugira inama biragoye. Njyewe reka nkubwire, umuntu uzangira inama azaba ashaka gupfa. Nta muntu nshaka ko angira inama no muri commentaire nabibonye mwandikodinze mwanamfasha. Azagira umuntu ujya mungira inama nzamuha nyina. Ukugira inama nzamuha nyina. Mw'abantu mwe ntabwo byoroshye abantu nka kamerama ngwino tugende sha mwakagira imana mwe ntibyoroshye gusa nta kindi njye nabona narenzaho. Reka mbashimire cyane kuri kamera. Ciao ciao.